Telefone zose tugura zigira amasonnerie yazo yihariye, cyangwa se amasonnerie yazo karemano nyine bazikoranye kugira ngo umuntu bajye bamuhamagara yitabe. Rero hari ukuntu ushaka kwitabira ku ndirimbo runaka nyine, iyo ndirimbo uyikunda, cyangwa se ushaka kujya uyitabiraho nyine, umuntu yaguhamagara ukayemezamo nka sonnerie yawe, hanyuma ugahindura ya yindi yakoranywe na telefone. Rero muri ino video ngiye kukwereka uburyo ushobora guhitamo indirimbo yawe ukayigira sonnerie, ukazaza uyitabiraho bitakugoye. Hanyuma nimba aribwo ukigera kuri ino channel yacu ya Optic VFX, twiyongereho ukanda subscribe. Nawe utarayikanze, wibuke kwikanda, ufungure n'inzogera kugira ngo tujye tubana muri video nyinshi tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Like iyo nizere ko wamaze kuyikanda, igitekerezo cyangwa ikibazo ufite manuka muri comment ugishyiremo, turaza tugisome kandi tugukoreho video nziza iteguye kandi imeze neza. Hanyuma njye mujye kuba nanyita Optic. Nkurikira nkwereke ku buryo ugiye kubikora kuri telefone yawe, intambwe ku yindi, akantu ku kandi, bitakugoye. Ngaho fata telefone yawe tugendane intambwe ku yindi. Uragenda ushake app yawe ya setting, uyikandeho, hanyuma uhite ugenda ujye kuri sounds, ukande kuri sound. Hanyuma ukimara kugeraho ukandeho uzamure. Hano uragera hano ngaho, hano urabona phone SIM ringtone, SIM 1 na SIM 2, amasonnerie yazo. Hanyuma ngenda kanda kuri SIM ya kabiri, niyo idafite sonnerie. Hanyuma ngende uhite ukanda kuri ako kamenyetso ko guteranya, bahita kugeza hano. Wowe ukanda hariya ku turongo dutatu, uhita ujya kuri audio, urebe icyumba cyawe nyine kibaho indirimbo, hanyuma uyemezemo. Ukimara kuyemezamo indirimbo yawe, urahita uza gutya, uhita uza hano ngaha, uhita uhitamo ushyiremo kariya kantu ku kazeru, ugakandeho. Ubwo biraba byemeye. Ubwo iyo ndirimbo ushyizemo ushobora kuyitabiraho kuri telefone yawe. Hanyuma no kuri simu yindi, niba ushaka gushyiraho iyo ndirimbo urabikora. Hanyuma niba udashaka gushyiraho indirimbo imwe, ubikore nka kuriya twabigenje, usubire ku kamenyetso ko guteranya, ushyiremo indirimbo ushaka, hanyuma uyemezemo. Ibi bizagufasha kugira ngo umuntu najya guhamagara kuri telefone yawe, ujye wiyumvira ya ndirimbo yawe ukunda wemejemo nka sonnerie. Nimba urebye video ukageza hano ngaha, manuka muri comment utubwire icyo ushaka twakwigishaho muri video ikurikira, tuze tukikwigisha. Hanyuma ndabwira abantu bakunda documentary cyangwa se ibyegeranyo ko dufite indi channel yacu yitwa Optic Documentary, kugezaho ibyo byegeranyo byiza kandi bicukumbuye. Link y'iyo channel urayisanga muri comment, hanyuma uyikandeho ugende wirebere ibyo biganiro byo kuri iyo channel. Ya mwari muri kumwe nyita Optic, duhure mu yindi video ikurikira. Hasta luego.